Yo, ese murabona ni yori azarinda ino sezerano. Ese ni yori murabona azabigeraho. Ese ni yori azabishobora. Guys, ni buri mukunzi ibanga kandi ukaba umukunzi wa Miss Nyambo. Murabona ino sezerano ni yori bamuhaye azabasha kuririnda. Guys, ndagusaba nimba ari bwo bwa mbere ugeza no kuri Venke Empire nkuhaye ikaze. Kandi ndagusaba kugira ngo ubakora subscribe ubundi dukomeze tujyane mu zindi bandits and shows za filime ya Kibanga. Kandi niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndagusaba kugira ngo wihangane iminota itanu zonyine tuganire kuri filime ya Kibanga. Ese wowe kubona ni yori ndetse ukabona na Ivoneriya na Dete, ubona ni yori azapfa kubacika amahoro? Ese ko tuzi ko ni yori noneho bamufatiye imyanzuro none irenze izindi? Ko tuzi ko Dete ndetse na Eve bari hariya bafatiye Niyori imyanzuro? Ese Niyori murabona azabasha kubyikuramo bigenzute? Ese Niyori azabishobora? Guys, biragoye kugira ngo Niyori abe yashobora kwikura mu kibazo cyarimo, kandi biragoye kugira ngo Niyori abe yacika Dete urariya. Kandi niba uri umunyamuryango wa filime ya Kibanga, ndagusaba kugira ngo nusiga udakoze subscribe no kuri Venke Empire kugira ngo ujye ubona bene sensu za filime ya Kibanga. Kandi ndagusaba kugira ngo ntugende udatanze igitekerezo cyawe ukuntu wiyumva kuri filime ya Kibanga. Nyambo uri hariya ahaye Niyori ikibazo gikomeye cyane, ahaye isezerano rikomeye kuri Niyori. Ese Niyori murabona azaririnda mu gihe agifite inshuti ye uri hariya Dete? Ese murabona Niyori azapfa kubishobora? Guys, niba uri umunyamuryango wa filime ya Kibanga, murabizi ko tubakunda, kandi Niyori turabizi ukuntu akunda Nyambo ndetse n'ukuntu afata Dete. Turabizi ko rino sezerano Niyori atapfa kuririnda, nubwo byagenda bite Niyori ntabwo rino sezerano yapfa kuririnda. Guys, rero niba uri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo nugende udatanze igitekerezo cyawe kuri Niyori, umugire inama y'ukuntu yarinda rino sezerano Nyambo amuhaye. Ese kuri umunyamuryango wa filime ya Kibanga ndetse ukaba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ubona Niyori yakora iki kugira ngo abe yagumana Nyambo byeruye? Ese mubona Niyori yakora iki kugira ngo abe yiharira Nyambo wenyine? Guys, biragoye ko Niyori yagumana Nyambo mu gihe agifite inshuti yiri hariya, kandi iyo nshuti ye akaba ari inshuti ya Eve, akaba ari we akorera. Mu gihe Niyori akegerana na Dete cyane, ntabwo bishoboka ko yarambana na Nyambo. Guys, ndagusaba kugira ngo niba uri umukunzi w'ibanga ube watanga ibitekerezo byawe. Ese wowe ukuntu ubona filime yacu uyibona ute? Ese ubona filime yacu iri kugana he? Ese niba uri umukunzi w'ibanga ubona filime yacu ibanga hari ikintu gusigira mu buzima busanzwe? Ese filime ya Kibanga hari ikintu kwigisha? Ese filime ya Kibanga ni ayahe masomo yagusigiye? Guys, niba uri umukunzi w'ibanga rero, ndagusaba kugira ngo utange ibitekerezo byawe ndetse ntugende pendesensi itarangiye, kugira ngo ube wumva utuntu n'utundi turaba turi kugaruka kuri filime ya Kibanga. Ese wowe kubona Niyori akomeza gushyira agati mu ryinyo, ese ubona Niyori ibintu byo ari gukora ari byo? Ese kubona Niyori adashaka kugira ngo abe yatandukana na Dete, kandi ukabona ko adashaka kuba yatandukana na Nyambo? Ese mubona Niyori azabishobora kuba yakontorora umubiri we ku buryo atazongera kwegerana na Dete? Ese mubona icyafasha Niyori atari ukuba yakatira Dete ntibongere guhura? Murabizi ko Niyori bino bintu atabishobora kuba yakatira Dete ngo batongera guhura. Kandi guys, turabizi ko Nyambo ubu ngubu bamusezeranyije ikintu kimwe, ko niyongera kumubonana n'undi mukobwa n'umwe azahitamo katira burundu. Ese murabona urukundo rwa Niyori na Nyambo ruramara iminsi? Ese murukubona rona urukundo rwa Niyori na Nyambo ruraramba? Guys, ntabwo rushobora kuramba mu gihe Dete na Eve bakibiri inyuma. Kandi ndagusaba kugira ngo usige ibitekerezo byawe ukuntu wiyumva kuri filime yacu ibanga. Kandi murabizi ko twebwe ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi rimwe tuba turi gukorera. Murabizi ko ingiyi ari cyane yonyine ushobora kubona benesensi z'ubwenge. Murabizi ukuntu tubakunda cyane. Murabizi ukuntu muraba agaciro kuri twebwe. Kandi ku muntu wakoze subscribe no kuri Venke Empire, wenda mushimira. N'utarayikora nawe ndamusaba kugira ngo abe yakora subscribe, dukomeze tujyanire mu zindi benesensi zose za filime yacu ibanga. Rero guys, nagutindiye kongere duhure ku yindi episode ikurikira filime yacu ibanga. Ndabakunda cyane. Ku muntu wakoze subscribe, we ni umuntu w'intwari cyane, ndamushimira, wahisemo neza.